Simbesire banze kunywa ku mafaranga ashayo munsi yangize umutobozo uri se ndiki sindi umutobozo abeze bazi ko ari umurasta ubwiriza sha tembe nisomere gitabo nyaburi ibindi bikora kibiza nkabitoborera maze ngeme nemuzenga irya neza sha Uwiteka ngo yakunze kamari mu isi cyane maze atanga umwana wawe kinegesha ngo Dawidi yari Dawidi Bezera wese ngatarimbuka ugahabwa ubugingo buhoraho ni nako yasezeranyije uyu murasta uri imbere y'abantu kugira ngo azavuge ijambo ryiza ribagira ku mutima maze imitima yawe yose ikagororoka sha ngo maze Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati uzica umufilisitiya agukuraho Isiraheli igitutsi Uko Uwiteka abwira abantu ati mwihane mwanjije imwe magaze imbere y'ubwiza bw'Imana kugira ngo ndokore abanze kumva banze kwihana ibyaha byabo Yesu aravuga ati bati niko mwabana b'inzoka mwe nimugarukire Uwiteka inzira z'ikigengo wanze kumva wese azabona ishano Oh haleluya haleluya Ndagara ku bitugu by'abanyabyaha maze umupapa wese ahava akagera shawe ni ijambo ry'Imana dushimira Imana Doviko Muzete se shawe umukozi w'Imana umukozi w'Imana se wabaye umukozi w'Imana kukarya rero uri kumva ushaka kurya abaturage pe usibye ubujiji koko usibye ubujiji wafashe isuku ugahinga ushaje ukareka gusaza wanduranya koko Uwiteka Imana kubabariye kera kuko ntako ntari wowe kunshira urubanza mva ubwire wanjisha vuga ibigambo ahangaha turi mu isi igoye ugira ngo ibyo mbajyemo umunsi mucyo ukaba umupfumu uyobeye ko Imana ibaho ese ndayanga Achi fata fasha nkwereke wina ahubwo Yesu cyangwa ngenge ibyo nkora bakibyesha Jesus wowe nyumva Jana hano karabira utuje mu magambo uranyisunga uze dushaka amafaranga hasi ndakujya uturashaka tereye yose inzo gutekereza ko ari nsabiri we Zere ko nyine turanywa niba tunywa uranarya uranywa urye uryame neza yewe uzabwira n'ikindi kintu n'abagore beza uyu mugabo ashobora kubasanga umurimo ndawujyamo umurimo ndawujyamo ndawujyamo akamaturo iyo tugeze mu kaga ugahura n'ibiturusha wibuka kuba abapasiteri yemera abatishusha na bya birara by'inzererezi nabyo biraje haleluya haleluya amena musore w'Imana Imana yari yakunyereka musore w'ibigango udakorera Imana Uwiteka Mana yacu mubanze mutange ku bya Kayisari undi tubarambure nk'ibiganza tubagira inama wahezagire mwami ndetse ko ufite ikibazo
tubwire ntari ibindi n'agakoti wakadusigira hano ni imbere y'ubwiza bw'Imana n'agapira wakadusigira ni ukuri korera Imana nta cyara mbere n'ubusa cy'inzerere Fasta umwana haramu aha turimo turasenga Imana kugira ngo yambare neza yambare neza pe yambare neza n'ubu ikibazo cyawe ufite giteye isoni fukama ngo usengere ikibazo ufite ni ikihe fukama ngo usengere naje mbere yanyu kugira ngo mbakize ibyaha byanyu byose mbageze imbere y'Uwiteka Imana ahasigaye muzabone ubugingo budashira arabanza ture pasi nabanza ture ako ni ikibazo mugikemura genda tura niba uratura ibindi uzabitubaza turagira icyo uvuga ndabona ahangaha Uwiteka Umwami Imana aravuga ngo azishimira imbaraga zawe erega agakiza kawe haleluya agakiza kawe niko Imana yishimira urambuye ibiganza agahereza Uwiteka Imana wowe nawe azahabwa umugisha ngashyiraho magana abandi batanga birozonga batanga ibiceri abo ngabo ntacyo barimo barakora niba ntayo umusenyeri ko guturana senkani wowe ayamaze iki tura n'umutima wawe wose mwamuzi inkuru ya Gahini na Abeli ine korora ibikorora Imana ibiguhereze ushaka korora iki se pasi kujye mutumbisha ikibazo cyawe wowe ntakibonye ikibazo cyawe ufite umuturanyi wakunaniye oya ntabwo ari ariko amadayimoni agomba umukozi wawe kugira ute utagira ushobora gutera akabariro imbere ya madamu wiwe ibasindaya yiwe kuko cyangwa nakiri umwana ubyo yazanye umugore imburagiye ryancanze oya gatera yirozonga ndagira ngo mwami umukiza ya madayimoni ibyo ubugoryi bwamuje musinza bwaturutse umurebe umwiteho uyu munsi wa none agiye icyo akora igitangaza biracamo rwose wigira ikibazo data wera data wera byose nimupfukame mbasengere dore mufite umudayimoni abateye mumaze ukwezi kumwe mubanye ariko nta byishimo mubona mu rugo rwanyu mana haleluya dayimoni arabateye dayimoni arabateye bari mutuma muhana intera ingana gutyo muri abantu bakundana nimupfukame mbasengere hari ujye ubona mu rugo se ikiri gutera amagambo namaje kubona ibiri kubera iwanyu mureke pasiteri ababwire abantu ni abatobozi abatubuzi murabanza muture basengera imivumo yose mufite ibaveho ibyo gutubura bavuga se tuba tubure cyangwa mudutubure ntabwo turi abatubuzi nyagasani Imana uwo ni satani urimo kugendamo reka babasengera ntabwo yumva kandi ntabwo yumvira icyo amatorero avuga ingaragu zemeye gupfukamira Imana agira icyo ukora imbere y'ubwiza bwawe maze umwiyereke nibyo pasiteri nushaka umuvunagura amaguru ubwo yanze kukumva yego mwana data cyangwa Imana ihita ibikwereka kugira icyo ibikwereka Imana ibikwereke ushaka kuyakaza urakoze kuko kunyumvira ntabwo ikikuvunya amaguru umva mugabo muture rero cyangwa Imana ikuvunagura umva wa mugabo we umva icyo Uwiteka Imana yawe yavuga aravuze ati rekura umugore wawe hakiri kare kuko si uwawe kuko nimubana ukwezi kumwe urabupfuye umva icyo umwuka wera akubwira urabupfuye kumugaragara izuba riva kandi bazagushyingura abantu bose barimo bararira bavuga ngo uzize iki kubera amatwi y'abatumva ugomba gupfa byanga byakunda data wera ndagushimiye kuba umumpaye uramumpaye pe ndi kumubona mu biganza byanjye umva yewe mugore nababwiye ngo murekurane kuko umugabo si uwawe muri aka kanya umva icyo Imana imbwiye Imana irambwiye ngo egera umukozi wayo urwagaze imbere yiwe
Ba mu bituza bya gitare w'Uwiteka. Kanga mbona ubuzima waragoye nzashaka undi mugore. Yumve cyangwa se ubyihore nawe upfe. Ambwa musaza. Usengere ku Mana nawe kure mwanya. Base fata umugore Oya nazanye gamire Kristo we. Mu gituza cy'umukozi w'Imana. Rero nyegamire. Cyangwa Imana imuhindure dendo. Mana kumaye. Wewe ushaka wigendere uzavayo ntuzagaruke. Ngo nigitangaza pe. Nigitangaza ko Imana iguhaye umugore mwiza. Ikamwambuye umunyamafaranga ikamuhereza agashakara. Nigitangaza pe. Ose nigitangaza Kristo w'Imana. Mademoni bavuyemo. Oh haleluya haleluya. Abagore beza n'abagore beza mu mihaga. Murambure bigazamana ariko murahagaze waravuze ngo nutuzanira tuzabyirukana ngo tuzabisengere mu bya Yesu bibaje n'izina rya Yesu ndabisengeye pfukama injiji kandi wavuze ko urajyana gutura tumuhindura inkoko ubwo ikigori kigira ko musengere bigiri ku ntange nibi nibi gupfuka mfashamo oh daimoni vumwe ikuva mu kwe ukizwe umva maya yambaye warayibye zamva iby'umukozi w'Imana warayibye ihane rero ngira ute ihane uri nkande wo mbwira kuhana nige ko Imana kuvunagure oya ngaho ihane rero warayibye manu mbabarire kwiba ikigo nta nujye ipatero byawe shaka koramosha nasoni nose watekereza ukuntu yari umucanga urimo hano shyiramo nawe batura mu maturo warayibye nta maturo nimba njya kuzana ikigori ikuvunagure kandi nari nibye ikigori ubwo ndashyiramo ikigori nubwo nacyo kirimo Imuhindure kamavu. ambura iyo shati rero ngenda mbura ishati yanjye kuramo shamu ishati yanjye ya 7 sire mu muramura kwambura ishati yanjye mwarayikoze w'Imana umva ijambo injiji ivuzanga ngo turi imbesire guti imbesire mwebwe iyo Mana muri kumvira sizankara imiti ifite n'imwereme turajyana yego zonenge mama muri kunze no ntago nzireke ngura injiji turi imbere nkani nkambesire ivunagure rwose ishati yanjye 7 wowe oh ishati yanjye ishati yanjye ariko uri kumva n'akagofero watuyenyana yego turi kubona bari gutukana gutya Aba bantu bari kudushuza. abantu n'abatekamutwe nyamara iyo Mana se mama muri kumbwiriza izampa imiti y'ifege n'inywere cyangwa impingane bajye bababesha mwebwe nyine mwaho ubutura byakunaniye igeze rusanzwe n'igisambo mujye muvuga ko nta mafaranga mufite ariko muri n'ubyiha nta Imana iraje gukosore azabazana ntabwo uri kubibona Nene byumvisho kwe kubitiro. umuntu w'umupasiteri muzima gutukana azabazana ngo bamuhange n'abari kureba ibi bintu ntabwo ari Maze reba barayegeranye. azabazana N'ibitwiri nka by'icyo gishaka. oh nisonzere zigutenyana yi Wenye nehe nufite kubagi. Sibi ni ibiki kuno gusenga mu mara y'ingara abantu. wowe muratuvangira imbere y'ubwiza bw'Imana reka tubanze dusengere umukozi w'Imana ariko rero na ka kantu disi we oh haleluya haleluya bibahura na daimoni ramutwaye mwihangane amadayimoni yarateye menshi cyane ariko ntibizatuma badasenga abiyahura baziyahura ariko twebwe nk'abantu begereye agakiza tugomba gusenga tutitaye kuri ibi ngibi cyangwa biriya tugomba gukurikira inzira nziza wiri gusenga ubeshya abantu ngo uzi gusenga Cyako bavuze ko n'amajya hano. mama ari kuza babeshya bashukashuka Imana iravuze ati ibyo wirirwa ubeshya utwara abagore b'abandi iraje kwereka oh mana rebe kano kana yabivunya yatangiye kurogora umukozi wawe Kujya ngizakoresha amabuye. ndagasengeye data wera ukumve
wowe wirirwa utubeshya imana iravuze ubwo ugenda ushuka abantu b'abandi bakibya ugenda ubamba urimo uranderanja wanjije ucishika ahubwo ni wowe umwana avuge cishika wingura aho ngaho aho kureka imana iraje gutwika ibyo bisatsi wirirwa ubeshya abantu b'abandi ngo wowe uzi gusenga ufite iyihe mana wose uzi gusenga ahubwo zanjye imana inyeretse n'ibindi reba n'ibindi dore n'amatara bihano Zangufashe. ibi ni ibitabo yirirwa babeshya abayirirwa babeshya pasta n'ibi byawe Amaturo yacu. Yesu umwamukanye n'umugabo wanjye utarabana n'icyumweru Mbasha bire mwana. Run.